kibazo baramfunga nigeze muri gereza tangira kwigisha abantu gufunga abagira rero murabona ko impakanya abantu benshi iyo natwe tuza gufunga abantu babo ntacyo byari kuba bitwaye ariko twakoze ikosa kuba twarabishe kandi tubica ntacyo dupfa twarabanaga amahoro Ariko nambwiye ati cicika ibintu byahinduye isura
ambiye ibintu bitatu arambiye ati impamvu igihugu cyafashe umugambi wo kwica impamvu igihugu cyafashe umugambi ariko ubwo meya w'akarere ka Kicukiro wari yitwa komine n'abayobozi bahavuye kubigisha ndetse nari bari babigisha baramenye inyuma baravuze bati mwitegereze neza Inkotanyi zamaze kwigisha Abatutsi ati murebe abo ba Kagame barimo kudutera bagiye ari impinja niyo mpamvu nta mpinja dushaka ati ikindi cya kabiri abagore bose muri abigishijwe kuroga bazaturoga batumare nabo ntabwo tubashaka umuntu wihaye Imana ntamugarize cyangwa umusengero ambare ikanzu umweru avuze birashoboka ko byaba ibyo nubwo zose n'imbaraga baba badushyiramo kugira ngo atagire umuntu wabasha kurokoka berekana ububi bwa buri wese ati urubyiruko rwo murabyumva haranavuga ati n'aha ngaha ho n'urubyiruko rwose rwagiye biga muri CNN no ku Muhindi afite ibibise binini cyane ibintu nk'ibyo ariko icyaje kuntangaza cyane ni uko hatangiye kuba kwica n'abahutu batitabiriye ubwicanyi cyangwa se bahisha abatutsi numva kitangiye kumbera ikindi kindi mu bitekerezo byanjye ndabona ko namaze kurenga inshingano numva haje umutima muri njye wo kugira ngo natabare abatutsi numva binjemo ngerageza no kubikora bimwe nubwo bitambiriye babona ishati ya bose nyuma baje kubica wera niwo bantangira uwawe ariko iyo tugisimbutse twaje kuva aho twari turi tujya ahandi tukirimo turwana ngiye kumva numva barampamagaye abayobozi sinzi uwari wabivuze navuga ati Patrick rero twamenye ko aho uturutse nawe wifatanyije n'abatutsi ni umugambi wo kwica Habyarimana numva birantunguye buri kintu mvuga buri kintu nkora leta bashyiraho umugapura niwe twabanaga bamubwira ko agomba kunyica ariko ibyo bishyirwaho ko azanyica ntabwo njye nari mpari ahubwo umusirikare umwe w'umusitafuzi agiye kabiri baje barahamagara uti banyitaga Kazungu ati Kazungu rero ntubivuge ariko tuvuye mu nama yo kwica kubera ko wagaragaye ku byitso nakoze jenoside mbaye n'icyitso mu bintu birasobanutse byose birancanga ariko kimara kubihindira ndabona ngo mpita musanga mu gapurari yari mu gapurari gisenyi tugakosora ariko gusuka ntaribiye mu nama ngo bakaye imisi yo kunyisha ngaho nyisha hanyuma turebe kuri ubushobora nsanga n'umwajida wari ushinzwe mu operasiyo amwe y'igisirikare cyacu nawe wari ushyigikiye cyane nabwira jida harya mwemeje kunyisha bati se bikubiye hehe avuga nyine nuko byagenze nabimenye ntabwo byatinze aho barambwira bati noneho rero uyu munsi ubwo wumvishe ibyo bintu bakubeshye ugenda uryama uruhuke ntukora ndagenda ndaryama ngira ngo nyumuye wange ariko baragira ngo abone uko baza kunyica nijoro iyo se ubundi igihe urumva ni ibintu nanjye byandenze nta kibazo ku nini ntabwo simbyumve neza nubwo ubashe gutera gerada nka rindi ntakomereka ibyo twari n'abandi bantu nka batanu batatu barapfa dukomereka turi babiri bahita banjyana muri ka Kigali imodoka yambanye aho twari turi tujya ka Kigali baje bayikurikiye bati icyo cyitso ntimukivure rero kugenda bayiberere mu buzima turimo ariko sinshaka kuvuga meza kandi nakoze amabi igihe rero cyaje kugira kujya muri Congo tugeze muri Congo wagira ngo twe noneho wihera hamwe n'abacengezi hari umwajide witwa Nibizi wo muri mu kapiteni twari duturanye twa Nibizi arambwira ati rero Patrick igihe kirageze ngo dusubire kwisubiza igihugu n'ibindi arambwira se imbaraga mwazikuye arambwira iby'abafaransa ajya kwa Mobutu ibyabo ndavuga se wari chef d'etat major wacu bari bamaze iminsi bamwambuye imodoka bahinda ishyamba ndavuga nti bamwambuye ishyamba bamwambuye imodoka ari umunani jenerali abantu bahinda ishyamba mwe mufite izihe mbaraga iryo jambo naryo ryakozeho cyane n'ubundi kiba abantu badashyigikiye umugambi wo kuza gutera igihugu
ntabwo bibyaye n'intambara bitangaruka mu Rwanda. Yesu mu Rwanda nzavuga ngo abafite umudamu nayo wahuye na Jenoside imugeraho ingaruka. Noneho arambwira ati se ubu tuje mu Rwanda ntibari kukwica, arambwira ngewe icyamfasha ni ukagira igisenyi ugataha ukajya iwanyu uko bakiriho ari abarokotse, wenda ngewe niyo napfa ntacyo n'abandi barashoboye. Ngira amahirwe ndaza za Inkotanyi nyine muri ya disipuline yabo tugenda duhura muramo n'abavuka n'iwacu turatashye ndatashye baramfasha ndasagira igahanga aho mvuka. Abantu bati bari bukwice bari bukwice, mbwira umugore nibanyica muzihangane, mbwira ababyeyi mbanyiza nibanyica muzihangane. Nuko nyine njya kuri detaje kwirepotinga nasanga umureta nawe witwaga Murigande arambwira ati twari tugufiteho amakuru y'ukuntu ibyayo bimeze, hari umuntu wari waratashye aravuga ati ariko nubwo dutashye hari umuntu witwa Patrick dusubiremo ngo tutizamba afasha iki n'iki ko HCR yaje kumpagaze muri Congo nkajya nita ku bantu bahigwa babacika cumi uko njyewe nahise numva sinzi ukuntu nahise mbyumva ngo hari abantu ngomba kwitaho. Ntangiriro guteranwa n'ibyo bintu none iyo kintu rwabatsiga uwo mukobwa aza kumucikisha arataha mu Rwanda yitwa Nyesipera Mutagarama aje avuga amakuru yanjye nasanze no Murigande amakuru yanjye yazihamagara abasirikare bati Patrick mureke azafungirwa ibyo yakoze ariko ntagire ikibazo azagera mujye mumba hafi. Barahamagara ku murenge nsobanura uko nakoze Jenoside ntabwo twafatikanyije, baravuga ati rero tuzagufunga nta kibazo. Baramfunga no ngeze muri gereza ntangira kwigisha abantu dufunga babwira rero murabona ko Inkotanyi ari abantu beza, iyo natwe tuza gufunga abantu babo ntacyo byari kuba bitwaye, ariko twakoze ikosa kuba twarabishe kandi tubica ntacyo dupfa twarabanaga amahoro, bari abantu tuziranye. Hanyuma ntangira kubigisha ku kintu cyo kwihanganira ibihano tujemo kuko tuje mu byo twakoze. Nza kujya muri gereza za gisirikare ntangira kubigisha urugero rw'umwe n'ubwiyunge, abashinjacyaha n'abagendacyaha ba gisirikare bakasaba nkabaha raporo y'ababashe kwiriga y'abashaka kwemera icyaha y'ababuze aho bahera, byari ibintu birebire ariko Imana irafasha. Rimwe nkabikubitirwa rimwe ubundi nkabigeragezwamo kwigisha umusirimu kugira ngo yereke byari ibintu bitoroshye ariko bake bashoboka tubigeraho. Ubu rero narafunzwe imyaka cumi n'amezi umunani kuva muri uwo murongo wo kwambura abantu kwirega no kwemera icyaha kugera ubwo ku musozi wacu abantu benshi bari baranze kwirega bava mu byakozwe n'abasirikare abasivili byari biri ku basirikare. Nandikiwe rwanda ndetse muri 1997 ya mbere nsaba abayobozi bari hano bari tukabakonseye babwira ibyabaye bimpumbiye naho njye napfa ariko munyemere nze ku musozi wacu mvuge uko ibintu byagenze kuri Jenoside yanekoreye iwacu kuko Jenoside yari yatangiye ngende muri konje mu rugo nuko byatangiye. Bibaho bigumyendo rero igihe kiragera nyine barampamagara mvuga uko byagenze abasivile mbashyiramo benshi sinari mbaga ngo sinabanaga nabo ariko bumvishe noneho nabonetse ati wa musirikare noneho bwaje reka sobanura amakuru ngo ibyo abasirikare bakoze n'ibyo abasivile bakoze ariko mbasaba ko ngambiriye ko nabo baba mu guhishira amakuru tukagaragariza abacisigishumu ibyo twakoze n'uko byagenze cyane ko benshi batari babizi batari bahatuye n'uwari uhari yari mu kaga ntabwo abashe kubibona. Twatangiye urugendo gutyo rero bigenda bibyara umusaruro, bamwe barerega gahanga gacaca zisa n'izigenze neza n'ubwo atabwo dusigisi igitwamo gifite ingengabitekerezo n'uwo bishobora ko bagihari n'ejo bundi mu murenge wa Gahanga muri Kicukiro yose ni twe ba mbere twageze abantu bagize ingengabitekerezo mu mujyi wose wa Kigali muri Gahanga. Byarambabaje ku buryo n'uyu munsi ndimo kubyumva arimo n'abaho arimo kubwira bagenzi banjye bacitse mu Gahanga tugira abasirimu tutari bo abandi bageze ku bintu byiza twe turigira iki ko ntacyo turimo tugeraho, ariko hari ibyo turi buganireho. Jewe yaje kumfatira nkugura ituma nongera gukomera ndatura ndanamiza ndavuga byose bishoboka banyubakamo icyizere nambara izindi mbaraga zo gutinyuka kubana n'abantu. Ipfungo ryari ryinshi cyane ubwo n'ubu ngubu ntirifite ntabwo nabwira ngo ryarashize kuko ibyo nakoze ntabwo ari byiza. Hanyuma abashyize ku cyumba barahegera n'abandi banyarwanda beza bakahegera ubu ngenda nkora ibikorwa by'umwe n'ubwiyunge uyu munsi wa none. Abantu bo mu Ruhango bavuze ikintu urampamagaye avuze ikintu niba ari Francine cyambereye ideni ngewe ndetse ejo ni turimo twibuka baravuga tugiye gushyira indabo urwibutso bavuga abantu bose bazishyiraho bavuga ngo si
sukebe abakoze genocide tuzagira icyo kwibukanye na tubashe gushyirura ubuganiye hano turushyire ku bantu twishe twereka ko tufatikanye n'imiryango cyangwa se n'abacitse ku icumu natwe tubashe gushyiriraho nk'abantu duhaye icyubahiro abo twishe numva bimbereye intimba ariko buraba nabanyigisha ikintu kandi mpamya ko nimumfasha ikiyobozi ubuye kwibuka ko kwa 2024 tuzakigeraho nimumfasha hanyuma ifitirini deni gahanga yo guhuza abantu bafunguwe biratugora maze iminsi mfite urubyiruko nimo guhura ndigisha ku bintu bibiri mugenzi wacu yavuze ngo ndi umunyarwanda ngo abantu bagiye babwira muzehe ngo bemera tugomba kutubirega cyangwa basabwa gusaba imbabazi ariko njye si urwo ruhande nayifashemo ndi umunyarwanda ikintu kintera kuyikora no kutazayiceceka ni iki twe tuvuga ko ari mu rugero rwanjye twigishwa ubwoko ntabwo twigishwaga igihugu ni umunyarwanda yaje kutwigisha ubunyarwanda ariko kera twakuze tuzi ubwoko duha agaciro ubwo nta jenoside yageze n'izi mbaraga zose mu ntege za parimo tuzaziye zazaga muri ibyo bakutu n'abatutsi ariko nta n'uwigishwa ubunyarwanda uyu munsi rero urubyiruko banyarwanda turashima ko dufite leta zirimo kwigisha agaciro k'umunyarwanda kuko uyu munsi wa none mu bushakashatsi buke ngenda nkora nasanze ariwo musingi w'umututsi nsanga n'umusingi w'umuhutu abantu bavanguwe gute byagenze bite jerari urazafasha rimwe murakoze murakoze cyane Patrick